abatuye isi bose niyo bavugira icyarimwe Yesu afite ubushobozi bwo kurondora ijwi ry'uvuze akamenya umusenze. Icyo kibazo cyawe ntago ari wowe wagiye kwigiraho kugira neza, ntago ari wowe wagiye kwigiraho gutanga umugisha. Yabihereye kera kose ijambo rimwe gusa yavuze ati Lazaro sohoka, uwari upfuye arabyuka. Bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV, reka twongere tubasuhuze. Tubahaye ikaze hano kuri Hembura TV. Nge urimo kubaha ikaze nk'ibisanzwe ni Jeremy haguma kubaho. Dufite abavuga butumwa batandukanye bagiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Ntabwo nshidikanya hari byinshi tuzakungukira mu kumva ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha ukomeje kubana natwe. Ntabwo nshidikanya kandi ko hari ikintu cy'ingenzi uri bukure mu ijambo ry'Imana kandi uri buhembuke kubwa icyubahiro cy'Imana. Yesu aguhe umugisha naho mukanye. Urindwe n'Imana uhabwe umugisha n'Uwiteka, ibyucamo byose bimenywe n'Umwami Imana. Urusheho kugenda ubona kugira neza kw'Imana muri buri kimwe cyose ukoze, kandi Imana ihire imigambi yawe, Imana ihire ibyucamo byose, irusheho kugenda ibana nawe mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nitwa Muhozi Eric, nishimye cyane kubana namwe kuri Hembura TV ndetse na Ikamba rya Calvary TV. Imana irusheho kuduhana umugisha. Turagana ijambo ry'Imana umwanya muto Imana iduhaye, rivuga ngo Imana niyo yumva ibyo isabwa. Niryo jambo tugiye kuganira. Imana niyo yumva ibyo isabwa. Abikorinto ba kabiri ibice 9 umurongo wa 8 hari ijambo rivuze ngo kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose. Amen. Uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza. Nyemerera uganze utegeke mu uyu mwanya papa. Nyemerera uhaze imitima y'ubwoko bwawe. Nyemerera mbure maze ugaragare. Nyemerera nkubere umuyoboro w'igikundiro kugira ngo unyuremo uvugane n'ubwoko bwawe. Nyemerera nkubere igikoresho cy'umumbaro maze icyugambire kuvugana n'ubwoko bwawe muri uno mwanya. Ineza yawe irusheho kubana natwe. Amen. Imana niyo yumva ibyo isabwa. Dusomye ijambo hano mu Bikorinto. Titre y'amagambo iravuga ngo iby'umurimo w'ubuntu wo gufasha abakristo. Ku murongo wa 8 w'igice cya 9 hari ijambo rivuga ngo kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose. Ni ukuvuga ngo nakinanira Imana, nta kintu na kimwe kinanira Imana. Ibyo wifuza byose Yesu abifite igisubizo. Ibyo ugambire mu mutima wawe Yesu ni wabiha umurongo. Amaproje yawe mbere yuko ujya gushaka umuntu kwigira umushinga, banza usengere Yesu akwigira umushinga. Mbere yuko ugisha inama umwana w'umuntu, banza ugisha inama Yesu akuganirize muri byose. Mbere yuko ushaka ubufasha kuwo ari we wese, banza usenge Yesu Kristo afite igisubizo kuri icyo kintu uri gusengera. Ijambo riratubwiye ngo Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose. Ni ukuvuga ngo naki ubuntu bwose, naki na kimwe byihishwe Uwiteka. Ibyo wakibwira byose yuko Imana idashoboye, Imana ifite ubushobozi. Imana ifite ubushobozi bwo kukubakira, Imana ifite ubushobozi bwo kuguha akazi keza, Imana ifite ubushobozi bwo kuguha urubyaro hashize igihe kinini, Imana ifite ubushobozi bwo kuguha ibyo byifuzo byose ufite, Imana ifite ubushobozi bwo kuguha visa, Imana ifite ubushobozi bwo kuguha imigisha, Imana ifite ubushobozi bwo kukwicaza ku ntebe y'icyubahiro, Imana ifite ubushobozi. Haleluya. Ngo ishobora kubasazaho ubuntu bwose. Aha ngaha ntabwo bavuze ngo ishobora kubasazaho ubuntu runaka, ahubwo ngishobora kudusazaho
ubuntu bwose bivuze ngo muri Yesu nana kimwe na habe niki na kimwe cyananira uyu mwami watubambiwe ku musaraba igorogota ngo kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose turi kuganira ku ijambo rivuga ngo Imana niyo yumva ibyo isabwa ibyifuzo byawe byose reka Yesu abari wubimenya mbere y'abandi mbere yuko wagira umuntu ukonsulita cyangwa se ugisha inama Yesu Kristo yiteguye kukumva abatuye isi bose niyo bavugira icyarimwe Yesu afite ubushobozi bwo kurondora ijwi ry'uvuze akamenya umusenzi nta kintu na kimwe kinaniye uyu mwami yageze kwa Lazaro amazi iminsi ne mu gituro abantu barashizeho urutare baramubara muzingazinze baramushyinguye ngo agezeyo ngo arabihindura ijambo rimwe gusa yavuze ati Lazaro sohoka uwari upfuye arabyuka nawe ibyo byose uri gucemo Yesu afite ubushobozi bwo kubitegeka afite ubushobozi bwo gutegeka ijambo rimwe gusa rikaza ku buzima bwawe rigahindura byinshi agire iwawe gusure agere mu kazi kawa gusure agere mu bana bawe basure agere mu mushinga wawe usure agere muri business yawe usure agere mu makonte yawe yasure agere mu byifuzo byawe abisure mu izina rya Yesu ngo niwe wumva ibyo asabwa mbere yuko umwana w'umuntu agira icyo akora ku buzima bwawe Yesu Kristo hari icyo yakoze yaguhaye ubuzima buzima urahumeye kuri muzima amaguru aragenda umutwe uratekereza nta kintu rero yakwima ibyo byose kuri muzima ni ikimenyetso cyerekana yuko isaha n'isaha ubuzima bwawe bwahinduka isaha n'isaha umugisha w'Imana wamanuka ku buzima bwawe Dawidi wari mu ishyamba undi munsi yabaye umwami Haleluya haleluya Abayuda bari bari Shushani bakandamijwe undi munsi babaye abategeka abari bo ubwoko bwishimirwa Haleluya haleluya Hana wari ingumba Penina yirwa mucyurira undi munsi nawe yabaye nyina w'abahungu abanyina w'umuhanuzi Samweli uwari ingumba arabyara ngo kandi ahabwe icyubahiro Haleluya Saro wari umaze imyaka ijana atabyara ndagira umubwire nta kintu kimwe yesana niwe Icyo kibazo cyawe ntagari wowe wagiye kwigiraho kugira neza ntagari wowe wagiye kwigiraho gutanga umugisha yabihereye kera kose njyewe nawe tutaravuka atanga umugisha kuba binabeza ngo ariko ngo akunda abamukunda ngo kandi abamushakana umwete bazamubona na kindi Yesu Kristo ariko gusa aragusaba gushiramo agatege aragusaba ntago ugomba gucika intege winamuka wigira ikigeragezo ngo kikunamure kigukure mu masezerano wikubitwa hasi n'icyo kigeragezo uhuye nacyo ahubwo rushaho kwizera Imana kwiringira Imana nibyo byiza kubakiranutse ijambo rero ratubwiye ngo ifite ubushobozi bwo kudusazaho ubuntu bwose ngo kugira ngo turusheho gukora ibyiza dufite ibiduhagije muri byose Icyo Imana igiye kugukoresha mu gihe kiri imbere igiye kuguha ibiguhagije byose uwo mushinga iguteguri izaguha ibiguhagije byose uwo murimo w'Imana ushaka gukora iguha ibiguhagije byose urwo rugo ushaka kubaka iguha ibiguhagije byose ibyo ugambire mu mutima byose iguhe ibiguhagije byose uri Imana ikomeye uri Imana igira neza nyemerera uganze utegeke kubera yuko ahugeze usigara icyo ukoze kandi byanze guhinduka bihindurwa nawe nyemerera utegeke kandi ijambo rimwe gusa kuri wowe rihindura ibimaze igihe kinini uganze utegeke mu buzima bwanjye n'umuvandimwe ineza yawe ibane natwe amen